Idakina neza. Rayon Bikaba gusa ko Kiyovu yakinye résultat, ariko gukina Gukina, yabuze amahirwe, yakereye ibitego byinshi. Igorwa na Jihad umuzamu. Inanizwa na Esenu. Ariko uzi ko burya Esenu ngo yahagumye ritade igomba kumwirukana, umutoza ati nahagumye. Icyo wari ukizi? Reka da. Umuntu wabimbwira abara arazifite zihagije, yarambwira ati hari ingingo niwe wagumishije Esenu muri Rayon. Burya yagomba kujyana ngo n'Abasanogo baruwa yari iteguye. Bivuga ngo umusaruro Rayon Sport ibura, hari ingingo ntazabona aho akwepera. Esenu niwe watumye haguma, niwe wagumye waguze ba Traore, niwe Rayon Sport ejo yarushijwe na Mukura. Ndibaza Rayon Sport ku rwego Mukura yagusubira i Kigali. Mukura ni ikipe yatsinzwe match nyinshi muri iyi shampiyona, uretse ko n'ubundi mba mbizi ko ibi bigugu Mukura iravuga iti muzatsinda iz'i Kigali za Polisi, za AS Kigali, ariko jye Mukura ntandukanye nazo. Niyo baje guhura na Rayon cyangwa APR, mba ndi Mukura utandukanye na wa wundi muzi. Mukura yatsinzwe igitego ntiyagira ubwoba. Nicyo kintu cyiza cyantangaje. Cy'akamara bawushyira hasi, barakina, barakina, barakina. None inajya imbere 2-1, Mukura yarakomeje irataka. Irataka. Icyo uranyibukije, uriya mutoza wa Mukura ni umuhanga pe. Uriya mwarabu. Urabizi ko izi kipe nyinshi zo mu ntara, cyane cyane iyo bagize amahirwe bakakikubanza, birukira inyuma kudefanda bakaryama. Uriya mwarabu ntiyigeze agira ubwoba bavuga ngo ngiye kudefanda ko ndimo gukina n'ikipe ikomeye. Oya, yarakomeje yotsa igitutu. Bivuze ngo Mukura ku makipe akomeye, uzi ko match ikurikira ari APR umunsi wa 11. Yashyizemo abana babiri. Hari umwana wari wambaye nimero 25 mu mugongo witwa Eritatu. Uriya mwana Eritatu si ubwo ko ari izina ry'Abazayirwa? Sinari muzi. Bamukuye muri Afite Congo. Afite n'irindi ry'Irinyarwanda, ariko ayo babiri niyo nafashe. Ashobora kuba akomoka ku mubyeyi umwe w'umukongomani we. Uriya mwana yagiye meje asimbuye, akoroga Rayon Sport. Ariko ngo buriya Musanze 3-2, ngo ari mu bantu bayishe. Bayizonze. Rutsiro Asimbuye. 3-0, ngo ari mu bantu bayishe. Ntabwo twabimenye Super kubera sub. tutazi kurikiza izo match. Ni uwo ngo wifitiye iminota ye Ejo yamushyize- 20 ya nyuma. Azanamo n'uwitwa Niko Hakiza. biba bikwiye. Niyo mpamvu ugenda nibaza nkabo ngo niba ufite umwana muto nka Prince, ntumuhe 15 ya nyuma, ntumuhe 20, uramutegura gute? Kuko ngo uwo mwana iyo bamudomyemo azana ibibazo. Ejo yajyanyemo n'uwitwa Hakizimana Zuberi. Zuberi uyu wavuye muri Bugesera, uriya wari wambaye 11. Zuberi ari umukinnyi wa Kigali, mutiza muri Bugesera. Bugesera iramurekura. Ishize nyine baramurekura. Nayisanga ntimukeneye. Bajya muri Mukura rero, bahura n'umutoza ushobora kuba ari umuhanga. Toza tansiyo, nsinze match ziheruka ebyiri, Rutsiro, Musanze, anganyije na Rayon hanze. Oya, aho namutinyiye nkamwemera, gukura atatu i Musanze, umutoza ufite amanota 9 yo 10 twashyizeho n'irya Rayon Sport. Twarakuriye dusanga Ibaze, Musanze. Ahubwo reba amajyapfo, Mukura mu manota ifite, cyangwa nibeshye, mu manota 13 ifite. Ibiganiro ko abafana bakuru. Nibyo, ifite atatu yo mu rugo gusa. Abafana ko bakwishyuza. Banyishyuza iki? Bari kukwishyuza ngo ko batakubona, ngo uri he? Ndahari, meze neza, hari nibereye muri Katari mu kanya. Ariko muri Katari. Mba ndiringa n'ibya Katari kuri mugabo wa neti. Biri mu biganza byawe rwose nka kiyongozi. Mba ndiringa nawe, ariko nta kibazo, mwari muhereye kuri match ikomeye. Bite, mwakanzwe no gutsindwa na Kiyovu Buriya ni ku ubutumwa. munsi w'ejo, uko ntababonye, bimeze bite? Buriya ni ubutumwa buvuga ngo tugomba kubereka ubutumwa ko tutishimiye gutsindwa na Kiyovu. Duhe highlight za Murera. Terekaho highlight za Murera rwose. Kipe z'abaturage, aho niho bakwereka ikimenyetso. Bigane ejo ko nagize ikikango. Ikikango kijyanye n'abantu n'ubwitabire. Cyo bisa rwose attendance. Njye nta kikango. Ubundi impamvu ni reka iyi. njye nkubwire impamvu nagize ikikango. Yego. Umureyo yagakwiye guhungabanywa nuko muri match 7 atakaje match imwe, akiri uwa kabiri ku rutonde rwa shampiyona, afite n'ibirarane bibiri. Ahubwo siwe yagakwiye guhera asunika ikipe. Cyane, kuko arabizi ko afite ibirane bibiri. Afite aramutse kandi abitsinze. Kubitsinda birashoboka. N'ubu rega Rayon nubwo yanganyije, turabigarukaho, ntabwo irava mu murongo, iracyari iya kane. Abatsinzwe nayo Kigali kuwa kane. So, ngira ngo abari kuri YouTube bayibonye. Rayon Sport ku munsi w'ejo ndabona barabanje kwibuka, bibukaga. Bakora uruziga, babanje kwibuka nde? Bibukaga nde, bigane? Ntabwo nanjye nabimenye, sinigeze mbibaza pe. Hari umukinnyi wafashije se umubyeyi cyangwa? Umuntu we wa hafi, umwe mu bakinnyi cyangwa umutoza. Umwe mu bakinnyi Iyo yabuze cyangwa umuntu, umutoza. Nibwo habaho kumwibuka. Kuko Abantu papa batubwira. wa Nkubana Maka se aba ariwe bari barimo kwibuka, wa muhungu wa polisi ra? Kandi polisi yari Rusizi. Ah, wenda kubera ko ari umukinnyi, njya mbona bikunda kuba. Abantu wenda baraza ababizi Birashoboka. neza baraza Abantu kutubwira. baraza kutubwira. Ku munsi w'ejo Rayon Sport ku wa gatandatu tuyisesengura, twaravuga tuti nta yandi mahitamo bafite kubera ko Samuel ntawe uhari, baraza gukinisha Mitima na Gasongo. Niko byagenze ejo. Hanyuma Didier yari ari kuri kabiri, Ganijuru ntawe wari uhari ejo, bakinishije Felicien, izamu ryari ririmo Adolphe, hagati mu kibuga bakinisha Masitari nawe wari wambaye igitambaro akinana na Blaise, hanyuma imbere yabo bakinisha Paul Were. Batatu b'imbere, Kamara yari ari kuri pointe, uruhande rumwe ruriho Nana, urundi ruriho Haji. Kamara kubanzamo twari tubifitiye inyota. Cyane, nari nabisabye mvuga yo nti kumusimbuza ntitwabyumva. Niba Esenu Ahubwo icyantunguye ni kimwe, Bureze yari ameze neza kurusha Ndekwe. Impamvu bashyizemo Bureze, buriya bari bakeneye umuntu uri buze kuba hafi ya Masita igihe ikipe iri kwatakwa, bakeneye stabilité muri médiane, kuko buriya Ndekwe ni mwiza cyane ajya imbere. Ajya imbere, bisaba ko haba hari abantu nka babiri inyuma buriya. Inyuma ye. Ndekwe wabonye ko yagiyemo asimbuye, anakomeza gutuma Rayon Sport ijya imbere, aterera kure. Ndekwe ibintu byo kudefanda rwose ntubimubaze. Ngo bibukaga Ndikumana Hamadi Katauti nyakwigendera, maze imyaka 5 yitabye Imana. Nibyo, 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 nibyo. Byarahuranye n'amatariki. So ikipe rero ya Mukura Victory Sport nayo mushobora kwibaza muti yari yabanjemo bande? Nicolas Sebwato Sebwato. mu izamu, kuri kabiri hari uwitwa Kubwimana Cedric Jay Polly, gatatu uba ukora monte cyane hakina Muhoza Trezor, axe centrale ni Kayumba Sotere na Ngirimana Alex. Iyi back four imaranye igihe. Hagati mu kibuga bakinishaga umuhungu witwa Muyumbo Osamu, mwaramubonye, wari wambaye kabiri. Umusore ukina muri axe mu buryo mu busanzwe. Ariko bamugize gatandatu ejo, akinana na Munyagihugu Patrick Murenzi ndetse na Habamahoro Vincent. Ejo Jibrini yakinaga ku ruhande, ubona byanamugoye. Uruhande rw'ibumoso. Uruhande Byaranze rw'ibumoso. ejo ntabwo yigeze Urundi akina. rukinaho Kamanzi ya Sharafu, Mukogotya Robert ariwe ukina ku icyenda. So match ya mbere Rayon Sport wabonaga rwose Badufashe baterekemo highlight imeze neza, kugira ngo highlight abantu zirimo. Zirimo. Zagezemo. Ngo njye mba ndi inyuma, reka nze ndebe. Ah, zirimo Kuri rwose. YouTube channel murebe highlight za match ya Rayon na Mukura Victory Sport, niyo twamaze gusesekara. Yego, hitima. Yego. Rayon Sport yatangiye ubona rwose ifite rythme, nk'ikipe yaherukaga gutakaza kuri Mukura muri 2018, ubona bafite ideni ku bafana bayo kubera match baherukaga gutakaza. Ngo baheruka gutakaza kuri Mukura i Nyamirambo ariko. Nyamirambo ngo 2018. Kimwe bibiri, 2-1 bya Kigeme. Ndabyibuka umupira ugitangira, Kigeme yashyizemo igitego, abantu bati Ndizeye Innocent. Ngeze Innocent rero ikigerageza kucyishyura, bakubise icya kabiri. Rero iragerageza itsindamo kimwe kuko Mukura ari gitozwa na Haringingo, umupira urangira ari 2-1. Birangira ari 2-1. Kuko iyo saison Mukura yakoze agashya, yatsinze i Kigali APR 1-0 cya penalty cya Duhaye Ndavi. Gael. Gael. Itsinda Rayon Sport 2-1, itsinda Kiyovu ku Mumena 1-0. Yatsinze amakipe akomeye y'i Kigali. Ahubwo kubera ikibazo cya mikoro, phase retour i Huye iratsindwa. Izo kipe hafi ya zose zayitsindiye i Huye, ariko muri phase aller Mukura yari ikomeye. Nyuma y'imyaka 4 rero, byo wari uvuze uti Mukura yashakaga gutsinda Rayon Sport. Yashaka kongera gutsinda Rayon Sport. Nibyo nabwiraga nti amakuru nari namenye ni uko Rayon Sport, Mukura Victory Sport yari motivé, ntazi ngo yamotivwe nande, ariko ejo ngo baje gukina buri mukinnyi bamwemerera 300,000. Menshi cyane. 300,000 gutsinda. Rwose nimutsinda Rayon Sport. Nimutsindire ayo 300, buri mukinnyi arayabona. Ariko Mukura hari kimwe. Nimunganya, 100,000 buri mukinnyi. Ni ibyanyu. Cyane. Ejo byari ugupfa no gukira. Ejo barabona igitego cya mbere cya Musa Kamara ku mupira watewe na Mitima hakiri kure rwose. Ariko nayo biba abadefanseri bo muri axe, Soteri na Alexi, byagenze bite kugira ngo abasimbukane, Kamara aterura mutwe? Yarabatunguye, byagenze bite? Yewe, hariya mushyiramo n'amakosa ya Sebwato. Umuzamu watinze. Watinze kuko we ballon yaje ayireba, yashoboraga gutayiminga akagenda akaba yanaca hejuru Kamara, iriya ballon ntiyigeze asimbuka. We yemerewe gukoresha intoki. Yemerewe gukoresha intoki. Mu gihe abari Iriya ballon wananyuza hejuru y'umutwe wa Kamara ukayikubita ibipfunsi ukayisubizayo, ariko yaratinze araza. Asanga Kamara yawuteye. Asanga Kamara yawuteye, awumutanze, anagonga Kamara wabonye ko amaze umwanya aryamye hasi. Awumurenze. Kamara yarawogoshe gusa na mbere yuko atsinda Kamara wabonaga Kamara ari guhunahuna mbere y'izamu, ari gushaka igitego n'umubiri we ubona ubangamiye ba Soteri. Oya, bya bindi uvuga ngo nomero 9 ushobora gutsinda igitego, ushobora kugura abadefanseri. Yageze ahantu Bya bindi arananirwa. bya Esenu abagwa nta mpamvu. Kuba Kamara abanjemo agatsinda igitego ubwabyo, ibyo birakwereka ko Rayon Sport y'umuntu yari ikeneye yabuze. Ikintu nabonye ku munsi w'ejo cya Kuko mbere, Esenu yahawe ayo mahirwe menshi yo kubanzamo match za Rayon Sport nyinshi, nta gutsinda, nta n'igitego apasi. Biganiro, ikintu cya mbere ejo nabonye, Rayon Sport yahuye n'ikibazo gikomeye cyane cya médiane. Umuntu witwa Bureze, ntabwo Bureze aragaruka. Ubwo niyo mpamvu nawe burya nashaka kubabaza. Bureze ntabwo Bureze ameze neza yamaze pe. adakina. Bararayifata akabura anayishyira, bagahita bayipapura. Kuko jye ku bwanjye naba nuko wakinisha umukaseri umwe gusa, masita hasi ukagira Were na Nyandekwe. Na Ndekwe bagufasha gusatira, aho kugira ngo ugire Bureze uvuga ngo aragufasha mu kudefanda se barabishobora? Amahitamo ye hari ingingo ngewe impamvu nyemera kuri Blaise ni aya ngaya: Mukura yajije kudefanda, buriya Mukura yakinaga idefanda, ntigeze yataka. Ya, reka reka reka. Ndakubwira impamvu, ndayigusobanurira. Mukura. Mukura yakinishije umuntu bita uyu mwana bita Bruno kuri 6, umudefanseri w'umu axial, bakinisha Munyagihugu, bakinisha Vincent. Vincent akinira imbere. Kudefanda kurenza uko ni ukuheza. Kudefanda? Eh. None se imikinire wabonye yaradefandaga Imikinire Mukura? wowe tuzi Ibitego liste. Baturetse mbigusobanura nyine, nta gitego na kimwe Mukura yatsinze yubatse, ni ibitego by'amakosa yariyo. Igitego cya mbere ni amakosa. Médiane ya Rayon Igitego cya kabiri ni Sport. amakosa. Médiane ya Rayon. Mukura yakinnye mi-temps ya kabiri, bazanye bariya bana bavugaga, nibwo yakinnye. Mukura yakinisha abadefanseri umunani, yajije kudefanda Rayon, ndabagusobanurira. Abadefanseri Yakinisha umunani. abadefanseri bane basanzwe. Ese Ikinisha Bruno umudefanseri, bakinisha Munyagihugu umukaseri, bakinisha na Vincent. Vincent yarigiye imbere, bari bamwigije imbere. Nyine ariko Vincent byibuke ngo Rayon Sport muri médiane bageze ahantu Rayon Sport bayibuza gukiniramo ballon, Rayon Sport ikajya idegaja ballon kubera ko médiane ya Mukura yari irimo abantu badefanda, nta muntu n'umwe wakinaga ballon. Nakubwiye ngo Mukura kugira ngo ubone ko yadefandaga, nta gitego None se Rayon ikoze passe. Rayon yakinaga muri Mukura médiane? yakinnye Muri amakosa médiane yayo. yarakinaga Mukura, Rayon Sport niyo yakinaga muri médiane. Igihe Rayon Sport izaba ifite master nari bigusobanurira, ntishobora gukina. Sinakubwiye ko Rayon Sport nayikina. Nimurekiza n'abandi. Umuntu bita Paul Were. Cyakoze ejo. Umuntu bita Paul Were n'umuntu bita Blaise, ubaza abakinnyi ba Rayon Sport kuri banc de touche, baraje babwira coach, baramubwira ngo: "Coach, urimo uradusaba ko dukina, abadefanseri bari barimo kudegaja ballon." Nanavuga ko byanabayobera amahirwe Mitima degaja ballon, Kamara atereka mu izamu. Barabwi Paul Were abwira hari ingingo, aramubwira ngo: "Coach, abadefanseri baradegaja ballon, nimero 6 ugomba kuduha ballon nawe aradegaja ballon, nta ballon asaba, turakina gute?" Byabaye ngombwa ko Paul Were abantu bamubura. Paul Were ejo nta kintu yakinnye na kimwe. Ariko hari ballon yigije imbere, hari ahantu yacengaga rwose akigiza imbere, agaca mu bakinnyi bakamukoraho Umuntu bita n'amakosa. Blaise twaramubuze, mbibasubiriyemo, nta rwango, nta mutima mubi, ni nayo mpamvu ndashaka kubivugaho. Rayon Sport itarabona nimero 6 utari master ntishobora gukina médiane, kandi ikipe yose izahura na Rayon ikayidomina muri médiane, iyo kipe ifite ubushobozi bwo kuzatsinda Rayon Sport. Icyo nakivuze mbere, abantu ntibabyumva, ariko ubu nibwo batangiye. Ejo nari nicaranye n'umuvugizi wa Rayon Jean Paul, akajya amwira tuyu master, tuyu master. Ejo nibwo abantu babibonye ko udafite nimero 6 uzi gukina ballon urasabwa kudegaja gusa, niyo option, nta yindi. Rayon Sport nta kindi kibazo ifite, hatagira umuntu ngo ubabeshya ngo igikuba ngo cyacitse cyagize gute. Rayon Sport gifite ikibazo cyo kubura Mbirizi, ifite ikibazo cyo kubura Rafaeli. Ariko Rayon Hapo kuna ariko Rayon shida. Sport ni ikipe ikomeye, kuko kubura abakinnyi, Kiyovu Sport irakina nta Idafite Abedi na Pichu. Nta Oji. Batsi Hari Rutsiri bishyura Pichu nta wari urimo. Kiyovu Sport ikomeye kubera Abedi na Pichu batarimo, Kazu ntiyatera. Ntiyanatera Bashobora intambwe. kuvunika kandi igakomeza igakina. Hari aho ubizi se? Ikipe ikomeye. Hari aho ubizi waduha urugero uvuga ngo aba uyu munsi ntibari barimo yarakinnye? Bakinnye na Sana Elizabeth ari muri tribune, yarakubiswe. Bakina na Rutsiro Pichu atarimo, banganyije None se ubu Rayon Na rimwe none se ubu birahokoza. Rayon, urugero nitsindwa na AS Kigali kuwa kane, ni urugero ntanze, si ukuvuga ngo bizaba, kuko AS Kigali ntijya inatsinda Rayon, ahubwo ni iheruka kuyitsinda mu matsinda i Huye, i Muhanga ibitego bitatu ya shampiyona y'amatsinda. Ariko se iyo itsinze uyu munsi, kuko ibyo tuvuga byose ni Rayon Sport itangiye gutakaza amanota ku ikipe ebyiri zikomeye, ibyo tuvuga mu makipe ya batsinze Espoir 3, bambirize badahari. Ikibazo cya Rayon Sport gitangiye muri aya makipe akomeye. Ese aho Rayon Sport ntiyabonye amanota ku makipe yo, kuko Polisi irakomeye, ariko iyo Polisi y'icyo gihe yaratsindwaga, si Polisi y'ubu. Rayon Sport uburyo itangiye urugendo rw'amakipe akomeye, biragaragara ko ruyigoye. Itsinzwe na Kiyovu, match ikurikirane Mukura ziranganyije i Kigali, igiye gukurikizaho AS Kigali. Nidatsinda AS Kigali, nta cyizere cy'uko izatsinda APR ku munsi wa 14. Niyo kimenyetso, si ikindi kibazo. Ni ukuvuga ngo Igikombe byaba bitangiye ni ukuvuga ngo gukina. Rayon Sport itangiye urugendo rw'amakipe akomeye, urwa yoroshye atandatu yararurangije kuva na 18, ku akomeye ko hari ikibazo, kuko Master niyakucara akazi undi, still Rayon Sport ishobora gutsindwa Ntibishoboka. Cyangwa Kazu. ikanganya. Twemere ko Rayon Sport ikina Kuwa kane AS Kigali bazamwicaza. Itima. Ntitubivuge hakiri kare. None se baramwicaza bakinishe ko ari uhari? Bashaka undi ikindi Nta wundi gisubizo. uhari. None se uruza Mukura yazanye umudefansi. Nta wundi uhari. Igisubizo cyo Ah, Ngendahimana Ikibazo kirava wakinisha Ngendahimana. Oya, Samuel azaba yaje. Nibyo. Ah, Samuel nagaruka biroroshye. Eric yajyamo. Twemere ko itima kimwe mu bintu kiri gukoma Rayon Sport Ntibizaba bya by'umutoza wa Mukura ni ntabwiye ngo imvune. Oya, Rayon Sport ifite ibibazo by'imvune byo rwose, biri mu bintu izize, biri mu bintu biyikubise. Ni imvune. Niyo mpamvu njye navugaga ni mu kwezi kwa mbere mu bantu batekerezaho, Rayon Sport itekereze n'undi mu mediateri urusha abangaba, kuko niba twarabonye ivi rya Osaruwe yagomba kubagwa, ntabwo azamara munsi y'amezi 3. Ntabwo uhatanira igikombe udafite umukinnyi wazanye nk'umutitireri ari hanze amezi 3, ntabwo bishoboka. Ugomba kumusimbuza, niko bigomba kugenda. Ego. Uwo Mbirizi nawe Ntawe bagomba uzigira azagaruka. kumakinga sure ko ubuvuzi bwe buzaba bwiza akaba yaza. Bitabaye ibyo, Rayon Sport izahura n'ikibazo gikomeye cyane muri mediane kandi kizayikurikirana. Kiremereye. Ikindi kinakomeye cyane kuri Rayon Sport, Kuko niba abafana hari ingingo yicara areba izamu ryiwe. Izamu bimeze bite? Izamu rya Rayon ryambaye ubusa. Ibitego byose ni Nta iby'umuzamu. Adolphe, nta Kabwiri, bose ni bamwe. Ibitego bibiri Kabwiri twabonye ari wazi. Eh? Njye ntibyantunguye, kuko no muri Yanga ntiyafataga kugira ngo byonyine Vladimir avuge ngo Rayon ikwiriye Kabwiri, bwacyo kintu gitangaje. Hari habaye impamvu Yarabaye umutoza w'abazamu wa Yanga. Rwose. Vladimir ugitoza Yanga, Kabwiri yari umuzamu ubanzamo, ku buryo wamuhitiramo Rayon Sport. Kabwiri urwego ruri hasi. Noneho uwaje ejo we Yatanze ibitego bibiri bisa. Mukogoti yatereraga Kufura warayiteye, umupira wadunze igitego. Kure cyane. Itima iki gitego yagitsinzwe kuri Mari, match y'u Rwanda na Mari ihuye. Baro zidunda. Adolphe bamutsinze kino gitego, Kazungu cya mbere bamutsinze mu kogotya. Akaba banasinze. Baro yidunda. Peter Agbrevor kuri journée ya mbere yagitsinze Pierre. Terera kure. Rwose. Baro iridunda, sinzi. Match ya Musanze nibyo. Timing y'uyu mupira pe ubu Baro hasi, birashoboka ko aba bana Nakubwiye ngo uyifate uyikomeze. Reka nemera ko widunze bikaba ari ugahindura icyerekezo. Noneho igitego cya kabiri kutidunze. Itima izamu yari afunze, itima uzi ko ari Bawutereye, yari afunze. awutereye kure mu kogotya. Niryo poto yari afunze. Ariko umupira ugiyemo, umuzamu araryamye, umupira Hibajije uyu Adolphe bigenze gute noneho aka kanya? Cyo nacyo ni ikindi kibazo. Urumva itima ikibazo gihe gikomeye. Uzi igisubizo? Mashami niwe washatse Barazana igisubizo. umusemuzi se? Inama bagira ni imwe. Mashami niwe washatse igisubizo. Mashami yashyizeho Memeri, abona ibintu byanze, araturuna, azana agahungu, abona agahungu arimo arabyishyiriramo, araturuna. Ubu umuzamu wa Mashami uho udasimburwa Udakorwaho. ni Rihungu. Nta n'umuntu wahakana. Hari ingingo ufite abazamu bane, turuna. Uburemo umwe. Bose, turuna. Gera kuri Yamani Kuko ubu hatahiwe. Ubu nashyiramo Boneri. Bose. Hatahiwe Boneri. Shyiramo Boneri. Ntituramubona. Kuko Kazungu, dore ikintu mbonye, Ramadani Kabwiri, uretse no kuvuga ngo Ramadani Kabwiri ngo n'ibindi bitandukanye, Kabwiri twabonye ubushobozi bwe buri hasi, cyo ni ukuri. Indeshyo ye. Baro zo ku mutwe, ahantu nabonye nahise muvaho. Abedi na baro y'umutwe. Ariko Abedi Uri arasimbutse. umuzamu ufite amaboko, rero akoresha umuntu akagusumba, hitima agakina baro. Igitego erega kiriya gitego batsinze cya Rayon Ni Sport icya Kabwiri. imva n'imvano cyavuye kuri Kabwiri, hitima urumva? Cyane, uriya mupira Kabwiri akubita ukajya Oya, muri yarambwiye ngo koruneri. Rayon ngo twibeshya, ngo ifite abakinnyi, ngo Espoir niyo yatsinze irusha. None se reka tuvugishe ukuri. Oya, mugabo, abo Rayon ngabo- Sport We Rayon Sport uko ubizi ifite abantu bayipinga bangana iki? Abo Ibyo byihorere. Rayon Sport ngo nta bakinnyi ifite, ngo ni ukwibeshya. None se yatsinze imikino itandatu ute? Rayon Sport Oya, ahubwo icyo nemera ni kimwe nanjye Abo wibataho ntekereza umwanya. nanjye kwibaza. Wibataho umwanya, Kazuba. Ese aho umukinnyi nka Onana ejo wabanjemo, Onana we si umukinnyi w'amakipe matoya? Nigeze afasha Rayon Sport ejo. Nta musada uwo ari wo wose. Sibye iriya action ya penalty. We si umukinnyi wo gutsinda za Marine. Reka penaliti sinaba. Penaliti si Kamara se. Niwe se Ahubwo wowe Ni wapinze Kamara. Paul Were ejo niwe nabona Oya, gukina nta yewe. kintu yakinnye, byihorere. Njye nta muntu wabona gukina. Oya, Kazungu yabivuze neza, Samudi narabyumvishe cyane. Paul Were ahubwo najye ku ruhande. Uzi impamvu imbere, uzi impamvu kuri 10 ntatanga passe, nta na frappe, nta n'ishoka afite. Nta Bamukoreye amakosa menshi, ariko Oya, Urumva ari Ejo njye rwose, gusubiza Paul Were ku ruhande. Ugiye kuza mu ba yaturutse mu ba Izi kipe z'abaturage zigira amajyabu yazo. Ejo uburyo Mukura yakinaga wabonaga ari Oya, Mukura ku kipe. Kutagaruka kuri Etincelles yashwandaritse se? Ejo nabajije Gakire, ndamazi nti Kutagaruka kuri Etincelles uyu ni Mbegeti. Etincelles ni umukiriya, ariko Abantu, uyu ni Mbegeti. Ariko Etincelles ni umukiriya wa Marine, hirwa kuri itsinda ryayo. Kazungu lokale barayifashe. Ariko Bayijya turabigarukaho, 3-0. Kuri Marine. Marine yoroshye kuri iyi saison. Kuri iyi saison, Marine. 3-0. Marine nta Etincelles inganya na AS Kigali, ikanganya na Kiyovu, igatsinda Musanze, igatsinda Sunrise. Ni Kazungu. Amakaroni. Etincelles yakubiswe mpaga. Gakire yakubwiye ngo iki? Si bitatu, si amanota atatu n'ibitego bitatu. Urabona? Yambwiye ngo Marine ejo yari afite determination yo kubara. Ntakubeshye, urabona hano turi, urabona hano turi, reba urugendo ruri hano kuva hano ujya muri gatatu. Kazuba, hano hepfo muri gatatu muri televiziyo, local ya Marine niho isanzwe igira local ahantu iba. Niho Etincelles nayo isanzeyo. Yayisanzeyo. Kandi Umukinnyi wa Marine yasohokaga mu cyumba kandi ngo derby y'Urubavu. agahita ahamagarana n'umukinnyi wa Etincelles mu kindi cyumba. Si iyo Oya. iyo ni derby. Ubwo urumva basabita match bakubwira ngo derby y'Urubavu. Etincelles nayivuyeho kwanza, iyi ngiyi nishaka imanuke. Niba utangiye kwinjira mu muryango nk'uyu, kipe nk'iyi mpita nyivunge, mpita nkaraba. Ikipe zo mu turere ko nuko zimera. Mpita nkaraba. None se uretse wowe wabyanze. Nibajije ikibazo kimwe mu gitondo, navuze ngo: "Etincelles, are you sure ko uramutse ugeze mu mwobo Marine yakurokora?" Umwobo w'inyaga. Nk'uwo yari irimo Etincelles, muramutse muri ku kagozi nk'ako Marine yari iriho, Marine yabahebe, yabarekera. Yabarekera. Yabarekera ibyo bintu Cyane mu birashoboka. rwego rw'akarere. Kazu, ntiwatubwiye ko timu yawe wagesha bitajya bishoboka? Si wowe wabitubwiye? Bitewe Wabitubwiye ko timu yawe wagesha Marine bitajya nayo ni ikipe yo mu karere. Marine itandukanye na APR. Marine ntabwo ari Ntabwo iy'akarere. APR bavuga ngo hatatu ntibishoboka. Si byo mubwira se? Mu rwego rero biriya babikora mu rwego rw'akarere. Tufite Ni bya bindi unanze aravuga ati: "Iby'intara y'amajyaruguru sinshaka kubimenya." Kuvuga ngo agomba guha atatu Gicumbi, aravuga ati: "Simbyemera." Ariko icyo ni ikintu gisanzwe mu turere no mu ntara. Avuga ati: "Munipe zangu." Mukura yatsinzwe kenshi n'Amagaju akambakamba. Hiti, waba ubyibuka ibyo? Aba bambegeti. Mukura. Amagaju akambakamba akabona atatu kuri Mukura kugira ngo atamanuka. Ese uwo ni umupira hitima? Iyo Etincelles, ntakubeshye Gakire, ntakubeshye, abafana ba Etincelles bampamagaye barize, mfite amajwi yabo. Reka. Bavuze bati: "Kuva twabaho." Nicyo gihe twagomba gutsinda Marine. Ati: "Baze ko twemeye twikuramo 300,000 nk'abafana yo Kugira ngo kuba abakinnyi." kugira ngo bayimanure. Urumva hitima? Kuko Ibaze ubundi bohereje iyo ahantu yiswe motivation. iyo ahantu yiswe derby, niyo mpamvu Rayon yavuze ngo ndamanura Kiyovu. Rwose tumaranye imyaka myinshi ari mu marangamutima asanzwe, ntabwo Rayon igomba gutsinda Kiyovu ngo imanuke. Ariko baravuze ati: "Nta kirenze gupingana." Igituma Kiyovu tugomba kuyitsinda ikamanuka ni umupinzani wacu. Ntacyo tuyibabariraho. Masudi bamuha gasopo ikomeye cyane. Hitima, numiwe, Etincelles Ubwo bitatu. rero ni ukuvuga ngo Ari ahantu nanjye ntihazagire umuntu wongera kuvuga ngo Etincelles na Marine ngo zirapingana, oya. Nagize ukwikanga. Ntihazagire uvuga ngo zirapingana. Niba local bakorera local ahantu hamwe, ubu Rayon Sport yajya local ahantu Kiyovu iri cyangwa APR iri? Byashoboka se benda guhura? Uretse no kuvuga ngo hoteli imwe no mu gace kamwe, niba no kuvuga ngo niba ari i Remera, imwe irajya i Nyamirambo cyangwa ijya ahandi, ijya Kacyiru. Ntabwo ushobora kuvuga ngo zose ziri Kacyiru. Kandi na Simba na Yanga nuko bimeze, niba imwe iri i Remera, indi irajya mu Gasyata. Hitima. Kure. Etincelles yari isanze yibera rwose ngo ahantu ngo mu barokore, ahantu yakoreraga local, ahantu bakoraga local. Cyangwa Kure cyane. Ubanza ari kuri ADEPR. Menya ari aho ngaho. Ariko ari mu mujyi se? Bukeye ngo perezida ngo arabacuma, ngo arabavuga ati: "Nimwegere," ngo Marine, umukinnyi wa Marine mu idirishya yahamagara ngo Etincelles ngo Bagiye mwaryamye. guhura: "Nimwegere Marine muri hoteli imwe." Ngo mwaryamye. Itima, ese ubwo iyo ni match? Oya, ubundi Ni Kazu, ni abavandimwe. Kwanza Etincelles Kazu, ikipe ngize amahirwe nkabona ikipe yimanura, nicyo kintu ubundi amakipe nk'ayatanga amanota sinjya nyakina mu cyiciro cya mbere rwose. Aba yica shampiyona. Aya ngaya bayice shampiyona. Urabona ni Niba Marine tuzi ko hari amanota igitanga mu cyiciro cya mbere, njye nari mvuze na makipe agiye kuyikubita imanuke, imanuke, ya makipe ayagura amanota 6. Ni nayo mpamvu burya twibashyira. Ariko none Ni nayo Etincelles mpamvu yongeye iragarura. Shampiyona yacu burya ikomera kuri izi kipe esheshatu, burya niyo shampiyona yacu ikomeye. Ariko izi zindi burya zishe shampiyona, niko nabyita. Sinayizonga cyane. Kubera ko niba zijya guhura twavuga ngo yaratsinda uyu, uriya iratsinda Bugesera, bikaba. Uyu munsi tuzi ikipe ijya guhura n'indi twavuga ngo uyitsinda ni iyi. Kuki tuvuga ko Gasogi izatsinda Kiyovu? Wabigereranya se? Hitimana, twavuze ko Gorilla izatsinda Bugesera, byarabaye n'ibyabaye. Gasogi na Kiyovu hari amahuriro. Gorilla itsinze Bugesera, Bugesera ikambakamba. None sira ni Bugesera amaga ikipe ya kabiri azajyana muri CHAN izabera muri Algeria mu Kwanda. None turi kumanga yuko twatsinze Urumva Sudani. Hitima, mu gihe twe Nayo twafashe ubwayo tutemera, ubyibuka ko nayo ubwayo tutemera. Ntabwo Iyo tutemera. twagomba kwipimaho twavuga ati ntabwo ari Sudani. Sudani yasubiye inyuma muri iyi myaka. Match ya mbere yabaye mbi, match ya kabiri baragerageje, ariko kimwe mu bintu mvugaho, ntabwo ndi bujye mu bijyanye na match ya na détail kubera ko twari turi mu rugo, twari dufitiye avantage. Sinemeranya n'umuntu uvuga ngo mu banyamahanga dukeneye uriya rutahizamu arimo. Yakoze igeragezwa, match amaze gukorwa. Hitimana, nta marangamutima ngira, iki ni ikibazo. Njye nirinze kubera ko kuvuga ngo iyo mvuze ikintu mbivuge na minisiteri babyumve na FERWAFA n'abafite aho bahuriye nabyo. Niba koko mukunda umupira, mugakunda n'Abanyarwanda, cyane ko umupira ari uw'Abanyarwanda w'abafana, uriya muntu arakuze, ntafite imbaraga zo kuduha ibyo dushaka. Uretse gutsinda igitego, hari ikindi kintu yakoze? Dukeneye umuntu uri hejuru ya Kagere Meddie, kandi uriya ntacyo arusha Meddie Kagere, ntacyo arusha Jacques Mu Tuyisenge, myaka ntacyo arusha. nabanje kureba. Ushaka unavuge gutsinda. Nemera ko yavutse Donc, 88. Twebwe bajya bavuga ko tuba dupinga. Nari nanze kumuvuga ntaramureba neza. Ari nibyo bavuga ati Kazungu bavuga ibintu négatif gusa. Nasa nkaho nifashe nabyihoreye, mvuga ntisishaka kugira icyo mvuga, ariko ubwo Nicyo nanjye gihe cyo kubwiza abantu ukuri. Ukuri rwose busharira. Twaravuga ati ibyo mu Rwanda murabivuga ntibihinduka, ariko reka tujye tubivuga nyine. Yego. Bye guhinduka, ariko twabivuze. Ntabwo mu bataka dukeneye ruriya. Impamvu ya mbere Abantu bari tudakeneye kuyoba ngo yatsinze igitego, ngo urabona cyari cyarabuze, ngo Impamvu Amavubi ya mbere yarabuze igitego. tutamukeneye, tunayibabwire babyumve cyane, yemera ko afite imyaka 35. Mu yandi magambo ishobora kuba iri muri mirongo Ni 4. 34. Ukwezi gutaha kwa Mu 10. yandi 88. magambo ishobora kuba hafi za 40. Ariko umuntu Abanyafurika wavukiye baragabanya. Abanyafurika tuzi yavukiye i Burayi yaba ariyo, ariko umukinnyi wavukiye muri Cote d'Ivoire. Igipimo cy'umuntu mukuru muri ukirebera kazuba, physique ye mu kibuga, endurance, iyo résistance mu kintu nabashije kubona muri ibyo byose, nta na kimwe uriya mugabo afite. Kazuba, ikintu namubonyeho ni iki: ashobora kuba afite sens de but, ari umubuteur, yagutsindira mwamukora, afite ikipe Umuhaye nziza. Pasi byari iby'Akagera. Ariko kubera Kagera ko ni umupasa neza, aratsinda. Kubera ko dufite Ariko abakinnyi bamwe na bamwe nuvuga ngo ballon badashobora murayirukaho. Urabona niba ukina na Senegal, Dukeneye muri umwataka. imbere, muri inyuma, muri imbere, muri inyuma. Kugira ngo abantu babyumve, umwataka dukeneye umwataka ufite ubushobozi bwo gufata ballon akayigumana ari umuntu umwe imbere, akayifunga, agategereza abandi bantu akaza bagakina. Bakayimusangana. Uriya dufite rero Icyo ni icya mbere. ntabwo ari ku rwego Wongeraho rwayo. ikindi, ushobora kwerimina batatu, akaba yatsinda, agakora exploit cyane, kubera ko ni wenyine, ariko nyuma mu mwaka Ikindi uwa mbere aramukuraho, uwa kabiri amukuraho, nimumutega ni kufura. Ikindi cya kabiri, Uri imbaraga zikora izi. ntidukeneye umwataka urimo gusoza carrière, dukeneye umwataka urimo ushobora gukina imyaka 10. Uri udufite imyaka 10 imbere yacu, Cyane. ushobora kugira icyo yigisha Mugunga, ushobora kugira icyo Niba yigisha afite 24, Urumva? azageza iyagohu akina imyaka 10 mu Mavubi. Tubisubiremo. Umuntu aravuze ngo afite urwakanakara, ngo ni pupfu. Tubisubiremo. Ngo Minisiteri, twari twanze kuvuga kuri uyu muntu na federasiyo kugira ngo mubanze mumukoreshe igeragezwa. Uburemere afite bwe. Ba nyakubahwa muyoboye umupira w'amaguru mu Rwanda, kubera ko umupira ari uw'abaturage, Umutoza yarabizi. uriya siwe mwataka Umutoza yamuzaga dukeneye. mu mikino. Ntimumuhe ibyangombwa, kuko nimubimuha muzaregreta, muzavuga ngo abanyamakuru baratwataka, ngo abanyamakuru bataka ikipe y'igihugu. Siwe. Uzi ikintu nabonye gikomeye, turetse ibintu by'amarangamutima? Mugunga aramurusha travail mu kibuga, kugira ngo ubyumve cyane. Kwaba yirukanka se? Urumva, Hitima? Mugenzi Bienvenue. Uriya nitumukene. Icya kabiri ndi bujyeho, Ba mugenzi bariruka ngo kumurusha. ndavugisha ukuri, nta marangamutima, nta wa mugani wa mukinnyi urabwiye koca wamusanze ngo mimi ngo Mungu wakurage mboga, nanjye sinca hirya. Kazungu, urabona aba bana bavuye i Burayi bose umutoza agiye gushaka, ni abana bafite impano, bafite base, ariko iki gihe si cyo gihe cyo gukina mu Mavubi makuru. Oya, iki ni igihe cyo kubafata Ndabivuga nemye, kugira ngo abandi batazabakinisha. Niyo mpamvu ndaguha urugero kugira ngo ubone ukuntu umupira tutawuzi. Ufite ikibazo gikomeye cyane, Hitimana. Uyu mwana w'amadreads yitwa nde? Sahabu Hakimu. Abantu bose uhuye nawe arakubwira ngo azi umupira ku rwego Ni mutoya cyane. rukomeye. Azi umupira rukomeye. Yatanze Simama. pase. We, dore ikintu ugomba kumenya. Kubera ko yiruka cyane mu Kazungu kibuga. yakinaga ikibuga cyose arajarajara, ntabwo afite ahantu ahagarara. Niyo mpamvu bakubwira ngo azi Ni umupira. umwana ukurikira ballon. Uzi impamvu, Hitima? Aracyari umwana w'imyaka Aracyari wo mutoya gukina cyane. muri U20, U17. Kuko Kuko no mu Si umukinnyi wo muri ekipe senior, afite talent, ni mwiza, ariko ni mwiza ku Abakinnyi rwego rwa ba barategurwa. Kedi na Ntabwo abakinnyi basimbutse. Hasi ntabwo basimbutsa. Niyo mpamvu abonye ballon, aho yajyaga hose yajyagayo, irajya iburyo akajyayo, yajya ibumoso akajyayo. None se umuntu avuga ngo akina neza, Discipline tactique mu kibuga. Yapashije nde? Urumva hitima, uyu wundi bita ngo bamwita Grene, yitwa Grey. Habimana Glenn. Nibajye mu bana.